Miss Bizon amakuru yawe Marcus ni meza rwose meze neza nta kibazo hari ibanga ariko ngo rihari muri iyi minsi uri guhisha abantu sinzi ryari ryo aya ntabwo narihishe nararisohoye riri kuzenguruka ibanga ryawe waremeye ryanze ryagiye hanze ku mugaragaro ryaravuzwe ntari bi nta wasi nayo zikirimo ngo wowe ibanga rarimenye nta kibazo nararimenye nararimenye abantu bari kuryumva irya no hino nararisohoye ngufitiba nda Nagusaba umutuzo ndetse n'akanyaga toko kunyumva ngufite ibanga iryo banga ni irihe kwanza nicyo nifuzaga kubwira umukunzi mu ndirimbo ni indirimbo donc yabibwira umuntu ukunda ariko uhereye mu bikorwa ukavuga ibikorwa runaka bikazagaragaza ko ukunda umuntu mbikora ariko mu buryo bw'indirimbo abaza kureba amashusho yawe baraza kubonamo umwe mu bakinnyi b'ibyamamare muri sinema kubera iki waje guhitamo gukoresha Bijou muri iyi ndirimbo kuko wa mugari cyangwa arimo n'iryo banga ntabwo ari ibanga buryo mu ndirimbo harimo ibintu byinshi umuntu areba byonyine guhitamo umukinnyi w'amafilime murumva mo ikintu cyitwa kwakitinga ntabwo ari buri wese upfa kwakitinga neza harimo ikijyanye no kwakitinga ariko rero kandi n'umuntu nyine waba ugaragara waba bigaragara ko kumuririmbira ntacyo bitwaye hanyuma bigaragara ko ari video ikoze neza mu buryo bw'amashusho by'umwihariko mu buryo ubona ko ari amashusho meza ninde wakoze aya mashusho tunayinjiremo mu kanya abantu bakomeza kugenda bayireba hanyuma utubwire uwayakoze n'icyo yagutwaye kugira ngo ashobore gukora video iri kuri runo rwego Bawa, video yatwaye amafaranga rwose atari make yakozwe na Papa Emile nkuko nubu ndasanzwe akora n'izindi video akora video nziza rero harimo byinshi harimo amashusho ubwayo harimo za location twagiye dukoresha ntabwo bari ibintu nyine ni ibintu bisaba amafaranga benshi yarako byagutwaye nk'amafaranga ye kugira ngo umuntu abashe gusobanukirwa koko izi mvune z'agaciro k'iyi video bo ntabwo navuga ko wenda birenze cyane ariko bishobora kugera nko mu 500 uretse wenda ubwo nayo umuntu yavuga yatanze gutya ariko harimo n'ibindi bikoresho runaka wenda umuntu aba yabashije kubona mu buryo navuga yabibonye mu buryo abihawe wenda umuntu ataba yiwe yishyura urumva byose buri kintu cyose kirimo bakishuje byashoboraga kurenga bikagera kure ariko video ubwayo yatwaye nka 500 bigaragara ko umuziki uri kuba business bigaragara ko murimo murana ushora amafaranga menshi ariko se n'ikizere kiba gihari cyo kwema amafaranga ashobora kugaruka Mario mbo icya mbere ni ugukora n'ubushize narabibabwiye ni ugukora ibintu kunze ukumva bishyizemo umutima ntekereza ko nta mwuga n'umwe udakizanyirawo cyangwa utagira aho ugezanyirawo iyo wamaze kugaragaza ko ukunda kandi n'abantu bakabona kuri kubaha icyo bashaka nta mpamvu utagera aho ugera mba numva mfite icyo cyizere kandi nicyo nkoreraho niba mba nakoze n'indirimbo mukavuga muti indirimbo rwose turabona ari nziza ikaba yatuma mumpamagara hano nkaza kuyivugaho nuko namwe ubwanyu mwamubona ko hari ikirimo rero ntekereza yuko bukiye bukeneye nkomeza gukora bizagera aho bigera kandi ntabwo wakwirimita wabonye uburyo bwo kuba wabikora urabikora deni wenda bazagira umugisha bigakomera bikagira icyo bibyara nuko ngufitiba ndagusaba umutuzo ndetse n'akanyaga toko kunyumva ngufitiba Zirikana Boe Mandawe Humunu Warunjirira Mbona kukwia gushimna Ndirimbo uherutse gukorana n'umuhanzi Uncle Austin umwe mu bahanzi n'undi bamenyerewe muri muzika nyarwanda iyo iyi ndirimbo yageze ku cyo wifuzaga feedback yabaye iyihe iri ku ruhe rwego nibura mu maso yawe bo indirimbo twakoze na Uncle Austin yabaye nziza irakundwa irazamuka iramenyekana ntekereza ko wenda kuvuga ngo aho nifuzaga nifuza ko yagera kure cyane birenze uko bimeze n'ubu ngubu
ariko dimwe aho yageze ni byangejejeho ntekereza ko ari byiza n'ubu ngubu kandi ndabona ko abantu baracyayikunda baracyayikina kandi nicyo mba nifuza kwifasha abantu guhimbarwa no kumererwa neza icyo nicyo cya mbere nifuzaga ikindi we na mu bijyanye n'uburyo yagira ikimara wenda gufatika ibyo ni ibintu biba bigomba gufata igihe kandi uko abantu bazakomeza kuyikunda bizagira icyo bitanga amano mba mbyizeye hanyuma ndashaka kutugereranyirize wahoze uzwi mu bantu bagiye baririmba muri makora aratandukanye muri kiliziya gatulika ubu ngubu watangiye umuziki muri gahunda yo gukora ibintu byawe itandukaniro ukubona riri hehe hagati yo kubana n'uri Marius Bizwi mu muziki none uririmba indirimbo zitandukanye harimo izo guhimbaza Imana harimo n'iz'ubuzima bundi busanzwe n'urukundo n'iki na bwa buzima baho muri korali ibyo bintu bitandukanira hehe bo gukora kariyeri solo iyo bishoboye ni ibintu byiza cyane kuko abantu bazamenya nka Marius Bizwi wenda bamenye ku giti cyanjye nubwo najye no muri za korali nzaba ari njyewe ku giti cyanjye ariko uri no muri korali igikorwa nakoze ku giti cyanjye kizaba ari icyanjye n'icya korali kizaba ari icya korali ariko nanone na Marius Bizwi yarakirimo izindi ubwaryo nyirize na ntekereza ko rifite icyo rivuze gukora mu buhanzi bwawe ubwawe no gukora muri korali ni haryoshye cyane kurenza ahandi kuri wowe bo ntabwo navuga ngo hari haryoshye kurenza ahandi kuko ubu nshobora kuba nakora indirimbo nkeneye kuririmba njyenyine kimwe n'uko nshobora gukora indirimbo nkeneye mo korali zose zikagira uburyo ziryohamo ntawo navuga ngo baryoshye kurusha ahandi biterwa n'icyo wifuza kugeraho hari ibyo umaze kubona rero muri uru rugendo umaze gutangira hari ibyo umaze kubona ko bino birakugora ni nk'ibiki ese urimo urabivamo gute urimo urakora iki kugira ngo ibyo ubashe kubicika byemera n'ibihangano byawe bigeraho wifuza kubigera ba kiri kuba cyamera nk'ikigoranye no kubaho nyene mu buzima bushya bwo umuntu yaba yitwa umustari mba wena ntibiragorana cyane kuko umuntu abataramenyekana cyane ariko buke buke umuntu abona ko hari ibindi bintu bizajya bigenda bisaba kandi umuntu abagomba nyene nabyo kwitwararika hanyuma rero icyo ndi gukora kugira ngo bibe byagera kure harimo kimwe cyo kuba flexible no kwemera kuza kuba twaganira no gushaka umwanya uhagije wo kuba hafi yitangaza makuru kugira ngo ibyanjye biba byagera kure kandi ndahamya ko ari byiza kugeza ubu hari iyo uryamye ukareba iyi video yawe ukibuka uburyo wakitinganaga na Bijo nicyo umwibukaho cyahataruka uvuga uti aka kantu sinicyo wakwibagirwa muri iyi video yacu cyangwa se no kuri Bijo mba urebye nko mu ndirimbo uburyo wenda nka buriya burgirangira urabona ko nabyo nuko akitinga kamuha irangira muha impeta ukabona uburyo yakiriye n'uburyo bashije kubikora nkaho biri kuba antuka byarantushije cyane uhita ubona yuko nyine ari umuntu frema uri mu bintu birimo neza kandi abikunda njyewe narishimye bo uretse naho ngaho n'ahandi twagiye twakitinga cyane cyane aho turi kumwe ubona ko abali free yisanzuye bo byaranshimishije cyane amwe hari cyo babwira rero abakunzi ba Marius Bizwi batangiye kukubona batangiye kumenya kuri uyu mugoro wabane iki kuri ku mutima ni iki bagomba kwitega muri indirimbo ibanga muri rusange n'umunyarwanda wese kuri Sunday night n'iki wamubwira mu magambo make tukagana ku musozo bo nagiye nkunda kubivuga ni indirimbo yanjye ya mbere y'urukundo nkoze nshaka kubwira abantu yuko mbere na mbere urukundo ntabwo ari amagambo gusa ni ibikorwa niryo bangareho n'igihe wara indirimbo ishobora kuba yarindirangira ntarivuze mu buryo bwa nyabwo then indirimbo mba ngiye namvuga ibikorwa runaka ibyagiye bimbaho uko nagiye niyumva n'ibyo nagendaga nkora byagombye kuba byaramweretse icyo nashakaga kuvuga so rero gukundana umuntu abagomba kugira ibikorwa bikagaragazwa n'ibikorwa mbere y'uko bivuga nicyo nashakaga kuvuga tere bya bindi wenda usigaye ubona uhura n'umuntu cyangwa kuri telefone kuri chat utuma umuntu uramukunda we ubukwiye kubanza kugira ibikorwa bigaragaza kuko n'umuntu then nicyo nashakaga kuvuga muri iyo ndirimbo kandi ntekereza ko kizabasha kumvikana katugushimire Maris ya murakoze cyane ngufitiba ndagusaba umuntu ndetse nakanyaga toko kunyumva ngufitiba ndagusaba